muri aho neza mwese mumeze mutembye yemeze neza ndashima Imana nda amahoro nizere ko namwe muri amahoro nizere ko mumeze neza nizere ko mushima Imana. uyu munsi ngarutse hano kugira ngo mpe abantu bashyashya ikaze hano kuri jean vuyeri tivi shopu niba uzi ko waje hano uri mushyashya kanda sabusikarayibu kugira ngo tujye duhora twibanira hano kuri jean vuyeri tivi shopu uko dushyizeho videwo nugenda udakoze rero sabusikarayibu kandi ukore layike ukoresheye abigere no ku bandi bantu ushyireho na komenti mbone ko ibiganiro byanjye wabikurikiye kandi wabyishimiye uyu munsi rero tugarutse hano nje kubaganiriza ku bintu mba nabashakashakiye ku bushakashatsi mba nabakoreye ku bintu bigiye bitandukanye uyu munsi na nifuje ko tuganira ku biribwa bitanu bitandukanye bidufasha kwirirwa tumeze neza bidufasha kwirirwa tutaryagagura kandi tukirirwa tudashonje tukirirwa tutifuza kongera gutora buri tundi tuntu bituma bitwongerera ibiro bya hato na hato uyu munsi ndabaha ibintu bitanu nabashakiye nabikuye ku rubuga rwa herifurime ruhora rutugaragariza ibintu byinshi bigiye bitandukanye niho ubwo bushakashatsi nabo bubakuriye niho nabibabakuriye kugira ngo mbonemo ibiribwa hefu itugiraho inama itubwira idushishikariza twafata mu gitondo hanyuma umuntu akirirwa ameze neza kandi ukirirwa ee ugatakaza n'ibiro ibiro byawe ntibikomeze kwiyongera uko twamaze kubona ko iyo ibiro bigenda byiyongera hari indwara zimwe na zimwe tugenda duhura nazo kubwo kongera ibiro ubwo rero niyo mpamvu duhora turwanya ikintu cyo kongera ibiro tugahora dushaka ko ibiro byacu bimanuka tugahora dushaka ko ibiro byacu bihora hasi aho kugira ngo bizamuke ni muri urwo rwego rero helifu yatubwiye bimwe mu bintu bishobora kudufasha kwirirwa neza dufite imbaraga kandi ntitwifuza gukomeza dutoragura utuntu two kuryagagura hirya no hino ikintu cya mbere ni ikawa ikawa ni ikinyobwa gitangaje ni ikinyobwa ikawa cyangwa kofi bamwe bayita kofi abandi bakayita ikawa murabizi ko mu rwanda haba ikawa nziza cyane n'abantu bo hanze n'abakerarugendo iyo baje mu rwanda ikintu batahana akenshi aba ari ikawa cyangwa se nk'umuntu uri hanze uri mu bindi bihugu iyo atumije ikintu mu rwanda usanga akenshi batumiza ikawa cyangwa kofi kubera ko ari ikinyobwa cyiza cyane ari ikinyobwa gifite ikintu gifasha abantu ariko hari abantu bamwe na bamwe bitewe n'uburwayi bafite bitewe n'uburwayi bahura nabwo bitabemerera kunywa ikawa abo bo ntabwo nyine babyemerewe tereka umuntu muzima umuntu utafite uburwayi bwa mubuza gufata ikawa niwe wakoresha kino kinyobwa mu gitondo agiye mu kazi ariko bakatubwira ko ikawa uyifata ariko ukayiherekesha ikindi kintu cyo kuyifatisha ntabwo biba byiza iyo uyinyweye yonyine bisaba kuyinywa ufite ikintu yiherekesheje cyo kuyifatisha kugira ngo wirirwe umeze neza kugira ngo ugire imbaraga ni ukuvuga ngo ikawa itera abantu imbaraga yongera imbaraga kandi ikarwanya ikintu cy'umunaniro hari ukuntu ushobora kumva unaniwe ufite ibitotsi ukumva waryama cyangwa se ukumva kubyuka byanze kumva agatege wapi icyo gihe iyo ubyutse ukifatira ikawa uhita wumva ugaruye imbaraga uhita wumva ushize umunaniro uhita wumva ubaye fiti bya bindi tuvuga ngo umuntu abaye fiti igatuma wumva umeze neza ubwo rero ikawa byaba byiza uyibonye akaba ariyo ufata mu gitondo birafasha cyane birafasha cyane pe birafasha hahandi wirirwa umeze neza cyane ikiribwa cya kabiri uko twavuga nanone gifasha umuntu mu buryo bwo kwirirwa umeze neza udashonje cya kabiri ni simufi simufi ishobora gukorwa mu mboga zigiye zitandukanye cyangwa mu mbuto zigiye zitandukanye simufi idufasha wirirwa umeze neza mu nda wirirwa wumva ufite imbaraga mu mubiri nta gusonza nta gutoragura ngo wirirwe uryagagure utundi tuntu simufi rero ushobora kuyikora mu mboga cyangwa mu mbuto zitandukanye ushobora kuvangamo ikiribwa bita sheya sidi sheya sidi ni imbuto ni utubuto na two dufasha mu kugabanya ibiro no gutuma wirirwa uhazi iyo wayifashe ukirirwa wumva udashonje kandi ikagufasha gutakaza ibiro byaba byiza iyo uramutse ubonye sheya sidi ukazifata ukazikoresha muri simufi bigufasha kwinjiza intungamubiri ubwabyo kandi bikagufasha kukwinjiza karori nkeya kugira ngo utazamura ibiro ubwo rero simufi zirafasha cyane zikazirinda umuntu kuryagagura bigatuma utakaza nibiro icyo ni ikintu cya kabiri amasimufi nayo ni ikintu gifasha ikintu rero cya gatatu ni ikawa cyangwa kofi iyo ngiyo twayivuze ikawa cyangwa kofi twayivuze ahubwo ikintu cya gatatu ni icyo bita yogati yogati cyangwa se yawurute sori ifasha zifasha kudasonza ukirirwa umeze neza kandi ugatakaza n'ibiro ni ukuvuga ngo yogati cyangwa yawurute iyo wayiriye wirirwa umeze neza nta gukenera kongera kurya bya hato na hato ahubwo wirirwa wumva uhaze wirirwa wumva ufite imbaraga wirirwa wumva umeze neza cyane utagugaye kandi bikakurinda kuryagagura ariko yahurute mu ntoki uzitondera zibamo amoko menshi cyane y'amayawurute harimo izibamo amasukari menshi zongewemo amasukari menshi cyangwa ibintu biryohereye noneho hakaba n'izindi zitabamo ikintu na kimwe zitifitemo isukari izo ngizo rero zirafasha cyane zigufasha kwirirwa wumva uhaze zikakurinda kuryagagura kandi zifasha nazo mu gutakaza ibiro ikintu rero gikurikiyeho cya kane ni imineke imineke batubwira yuko nayo iri mu bintu ushobora gufata mu gitondo bikakurinda kuryagagura ibindi bintu ariko abahanga bavuga ko imineke ya goromisheri ari imineke ibamo isukari nkeya yadufasha kwirirwa tumeze neza kandi ukinjiza karori nkeya bikaguha imbaraga ukirirwa umeze neza bikakurinda kuryagagura utundi tuntu utwo ari two twose ikindi kintu rero cya gatanu ari cyo tugiye gusorezaho ni ikintu bita amagi amagi nacyo ni ikiribwa cyiza cyane kidufasha mu buryo bwo gutakaza ibiro kandi kigatuma wirirwa wumva uhaze udashonje ikindi buriya magi ni abamo poroteyine abamo poroteyine bigufasha kuba winjije poroteyine ariko bigira akarori nkeya bituma ntabwo bikongerera ibiro ahubwo agufasha mu kugabanya ibiro ni ukuvuga ngo warya amagi atogosheje warya umureti mu bamuriye poroteyine zimwe yaba aruwariye atogosheje cyangwa umureti poroteyine ziba zingana ariko ikibazo ni ukuriya mureti akenshi ku muntu ushaka gutakaza ibiro ntabwo nakugira inama yo gukoresha umureti ahubwo wakwikoreshereza amagi atogosheje kubera ko ariya magi tuba twakozemo mureti urabizi ko tuba twongeyemo amavuta ntabwo rero amagi yongewemo amavuta urumva ko biratandukanye cyane n'amagi atogosheje ibyiza rero wakwifatira amagi atogosheje wirirwa udashonje wirirwa ufite imbaraga adufasha mu buryo bwo gutakaza ibiro akenshi iyo ufite ibiro byinshi byanze bikunze iyo wagize mu biro byinshi byanze bikunze ntabwo ushobora gusaza utarwaye indwara ziterwa n'ibiro byinshi ziterwa no kongera ibiro ubwo rero wifatiye ibyo biribwa uko tubivuze ntabwo ushobora guhura n'umubyibuho wa hato na hato ntabwo ushobora guhura rwose n'umubyibuho bivuga ngo tubishoboye twajya twifatira kimwe muri ibi biribwa buri gitondo tukirirwa twimereye neza bizaturinda kuryangagura bya hato na hato biturinde kubyibuha imibyibuho idasobanutse itunguranye bigufashe ko ibiro byawe bihora hasi bikurinde kubizamura ahubwo bijye bimanuka aho kugira ngo bizamuke ubwo rero ibi biribwa uko ari bitanu mubifate mu mutwe mubishakishe kandi ibintu mba mbabwira biri siriyasi bifasha abantu benshi nawe ubigerageze ubitangire uyu munsi bizagufasha bizakugirira umumaro bizatuma wirirwa neza bizatuma utaryagagura bizakurinda kongera ibiro ni ukuvuga ngo uyu munsi niwo wafashe simufi y'imboga ejo ushobora kubihindura ugafata imineke mu gitondo hazakurikiraho undi munsi ugafata amagi undi munsi wazakurikiraho ukaba wafata simufi wenda y'imbuto kubera ko wari we wigeze gufatayo imboga ikindi gihe ukazafata kofi ikindi gihe ukazafata amagi cyangwa imineke ni ukuvuga ngo ugenda ubisimburanya ugenda ubihinduranya uko ubonye ubushobozi uko ubishobojwe bitewe n'ibyo wari wafashe ubwo rero ndumva byanze bikunze ntabwo waburamo kimwe cyangwa bibiri ukuramo hano byagufasha kandi ndabizi neza n'umuntu waba waba abifata bifasha nawe yabitubwira yabidusangiza akaduha ubuhamya bw'ibyiza bigenda bimufasha bw'ibyiza bigenda bimukorera ni ibi bintu rero nayo nifuje kubagezaho ni ibi bintu nari nifuje kubasangiza mba nabi kuri ku rubuga rwa herifurayime nawe ubishatse wajyaho ibiribwa byo ni byinshi cyane bishobora kudufasha muri muri uru rugendo rwo kugabanya ibiro no kutongera imibyibuho no kwirinda indwara ariko ibyo nari nagerageje kubahitiramo ni ibyo ngibyo nawe wajyaho ugasoma ukabona ibindi byinshi bitandukanye urumva ntabwo twavuze hari byinshi twagombaga kuvuga hari byinshi twagombaga kuvuga ariko nibura ibyo bitanu ugiye ubibona ugiye ubihorana kenshi ukabyifashisha hari aho byagukura n'aho byakugeza ndatekereza ko bibafashije ndatekereza ko hari icyo mukuyemo ko hari icyo bizabageza bizabageza aho mu minsi iri imbere niba rero waje hano uri mushyashya kuri iyi cano yacu kuri uru rubuga rwacu ntugende udakoze sabusikarayibe kandi ukore layike kandi wibuke no gusharinga abandi bantu bibashe kubageraho kugira ngo nabo bibagirire umumaro kugira ngo nabo bibafashe mwakoze cyane rero kunkurikira mwakoze kubana nanjye mwakoze kuwunega amatwi nawe ubutaha tuzasubira bye